U Rwanda nk'igihugu kikiri mu nzira y'amajyambere, ubuhinzi bukorwa n'abasaga 70%, nk'uko bitangazwa n'ikigo gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi. Abiganjemo abo mu bice by'icyaro usanga banakoresha ifumbire yo mu musarani mu kongera umusaruro mu buhinzi bwabo. Ni ibintu Hitiyaremye Natani, umukozi mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima mu ishami rishinzwe kurwanya malaria, by'umwihariko agashami gashinzwe kurwanya indwara zititaweho, avuga ko bigira ingaruka ku buzima bwa muntu. Niyo umuntu arwaye inzoka akajya kwituma muri toilette, ni ukuvuga ngo na za nzoka zigiyemo. Ndetse abahanga bavuga ko ubushakashatsi bwakozwe amagi ari muri uyu mwanda amara imyaka 5. Niba rero ari amagi ari mu murima buri mwaka uko umuntu agiyemo gukoreramo niko yandura. Uyu munsi rero turatanga ubutumwa bwo kuvuga ngo yafumbire abaturage nibareke kuyikoresha. Bamwe mu baturage barimo abo mu karere ka Gisagara baganire na Radio Sarusi bagaragaza ko batangiye guhindura imyumvire mu gukoresha ifumbire yo mu musarani binyuze mu korora amatungo arimo n'amagufi, kuko nayo ashobora gutanga ifumbire mu gihe yitaweho neza. Umusarani ni umusarani utereshe imyaka buriya mba mbona ari nk'uburozi. Iwacu twebwe aho turi umusarani iyo wuzuye turawusibira tugacukura undi. Ufite amatungo magufi arahira ifumbire yo muri tuwarete rimwe niho nigeze kumva ikiganiro ngo ibamo inzoka. Ubwo rero ntago dukoresha ifumbire ya tuwarete, dukoresha ifumbire y'inka tugavanga, ifumbire y'imborera nyine tukavanga n'imvaruganda tugahinga tukeza. Ihene iyo wazahiriye ziba mu rugo ukwezi usanga rwose ifumbire yaregeranye yariseye. Iyo wasashuriye inkwavu wazahiriye neza nazo zigira ifumbire. Mu bufatanye bw'inzego zitandukanye mu guhangana n'ingaruka zishobora gukomoka mu ikoreshwa ry'ifumbire yo mu musarane, abayobozi mu nzego z'ibanze bahamya ko batangiye ingamba zirimo ubukangurambaga no kurushaho gushyigikira gahunda ya Girinka mu rwego rwo gufasha abaturage kubona ifumbire y'imborera. Nk'uko umuyobozi wungirije ushinzwe ubukungu mu karere ka Gisagara Habineza Jean Paul abisobanura. Icyo dukora tubinyuje mu ishami ry'ubuhinzi n'ubworozi n'umutungo kamere riri mu karere kacu ni ukubibabuza kuko ni bibi cyane. Ikindi turazamura uburyo bw'uko abaturage bagomba kugira inka kuri buri rugo mu rwego rwo kugira ngo babone ifumbire ivuye ku matungo, ndetse no kugira ibimoteri biboreramo iriya myanda isanzwe. Ariko kandi ikindi ni ukubereka n'ingaruka zabyo. Toilette zuzuye ni ukuzifunga, keretse hakozwe ubushakashatsi bugaragaza igihe runaka iyo fumbire ishobora gukoresherezwa. Imibare itangwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC yo muri 2020 igaragaza ko mu gihugu hose kugeza ubu abasaga 41% barwaye indwara zitandura ziganjemo inzoka zo mu nda, aha kuza ariwo bibasirwa ku kigero cya 48%. Iyi mibare kandi igaragaza ko akarere ka Rubavu kayoboye uturere 15 twibasiwe n'indwara zitandura ziganjemo inzoka ziterwa n'umwanda. Clementine Uwiringiyimana, Radio Sarusi.